Icyo nifuza ni ugusiga ibimenyetso byanjye mu mucanga w'ibihe. Nifuza ko hari ikintu gifite agaciro naba narasize inyuma yanjye igihe nzaba mvuye muri iyi si. Nifuza kuba nagira nta kwicuza. Nifuza ko nasiga ikintu cyibukirwaho kugira ngo abantu batibagirwa ko nari ndi hano, ko nabayeho, ko nakunze, ko nari ndi hano, ko nakoze ibishoboka byose, ibyo nashakaga, ariko byaba birenze ibyo nanjye nifuzaga, ko nasize ikimenyetso cyanjye kugira ngo buri wese amenye ko nari ndi hano. Nifuza kuvugana nabayeho umunsi wose ku wundi kugeza mpfuye, kandi nkifuza kumenya ko hari ibintu by'agaciro nagiriye mu buzima bw'undi, imitima nakozeho n'ibimenyetso nagiye nsiga, ko nakoze itandukaniro muri iyi si kandi nayo ikabibona ko nari ndi hano, ko nabayeho, ko nakunze, ko nari ndi hano. Nakoze ibyo nifuzaga byose, kandi byari birenze ibyo jye nanjye natekerezaga, maze nkasiga ikimenyetso kugira ngo buri wese amenye ko nari ndi hano, narabayeho, narakunze, nari ndi hano, nakoze ibyo nashakaga byose, kandi byari birenze ibyo nanjye nibwiraga. Njye nzasiga ikimenyetso kugira ngo buri wese amenye ko njye nari ndi hano. Icyo nifuza ni uko bamenya ko nitanze wese, nakoze iyo bwabaga, hari ibyishimo nazanye mu buzima bw'undi, maze nkasiga iyi si ari nziza kubera ko njye nari ndi hano. Njye nari ndi hano, nabayeho, narakunze, nari ndi hano. Umva, narakoze, umva, buri kintu cyose nifuzaga naragikoze, kandi cyari kirenze ibyo nanjye ntibwiraga. Njye nzasiga ikimenyetso kugira ngo buri wese amenye ko njye nari ndi hano, nabayeho, narakunze, ndahari, nari ndi hano, nakoze ibyo nifuzaga byose, nari ndi hano, nabayeho, narakunze, nari ndi hano, narakoze, nari ndi hano.